Mbona utangiye Yakugurukana rwose. Ko mbona utangiye gucana, muganga, uri gucana, ko mbona utangiye gucana imiriro, muganga, waba uretse ukabanza nkabanza nkako. Oya, tugomba kuvugana cyane muri rwaka sha igihembe sha. Turavugana biri kwaka. Nta kibazo kiriho. Muganga. Ndakumva. Ko mbona utangiye gucana, wambabare ukareka gucana tukavuga. Utwaye ikize sha, ko ntagutwika? Humura, nta byaha ufite, nta byaha mbona ufite sha. Hariya niho dusuzumira umuntu, tukamureba baramugiriye nabi, turi kumushika, tukamurebera mw'uyu muriro tukamubona. Hanyuma muganga, n'umuntu wibye tugahita tumureberamo hariya tukamubona. Iki ngiki umbwiye ko ari igicumbi cya kabiri. Igicumbi cya mbere unyujijeho hariya, mbonye abantu bapfukamye bari kujya bakubita gutya, sinzi ibintu bafite bimeze nk'ibinyuguri, bari kujya bakubita hirya bagarura hino. Bariya bo basobanuye iki mbonye ku gicumbi cya mbere? Hariya ku gicumbi cya mbere baba baje gushima ibyo nabakoreye. Baba baje gushima? Yego, ibyo nabakoreye. Hanyuma muganga, Ndakumva. Icyo kintu mbona kimeze nk'isaka ni igiki? Iki kimeze nk'ishaka ni irya gihanga sha. Ni irya gihanga? Eh. Hanyuma munsi y'isaka ndi kuhabona ikindi kintu nacyo ntasobanukiwe. Iki ni uruhereko sha. Uruhereko? Ndaguhereza uruhereko, nta muntu ushobora kukwiba, nta mwanzi ushobora gukandagira iwawe mu rugo. Kizamure ndore uruhereko. Warubonye? Urwo ni uruhereko? Urwo ni uruhereko. Hanyuma ku buryo ki umuntu baramutse wenda akoze, tuvuge urugero, nshobora gufata ibintu byanjye nkabishyira hariya, nagera kwa muganga Rukamata, naba narabonanye nawe, ibintu byanjye abantu baza ntibabyibe, cyangwa se wahereka ariko bakabyiba? Ntabwo babyiba. Ntabwo babyiba? Ugeze murafatwa ako kanya, ubuzima bwawe bwo kwirwanaho, uraza nkakuvura. Rukamata, hari Ibitangaza sha. Rukamata, Ndakumva. hari ibintu uvuze bintera ubwoba. Ibyo ngibyo iyo ugeze kuri urwo ruyuzi nibyo uvuga buri gihe? Cyane cyane cyane. Hanyuma Rukamata, ndabona ruratoshye, ariko amababi yarwo bigaragare ko mugenda muyakuraho. Rukamata, wavuze ngo ni Rukamata, Rukamata ibibi, Rukamata none Rukamata. Byananiranye, byahishuwe byose sha. Rukamata ahangaha ihembe rya mukangura. Rukamata rwose. Uru ruyuzi kuva kera kose na sokuruza wawe nawe yararukoreshaga cyangwa? Rwahozeho, rwahozeho, rwahozeho uru ruyuzi. Ubu se ntabwo nk'igikoko nk'ikiyoka cyakinjira muri iyi nzu, ko hano mu burasirazuba haba? Ntaho cyahera, ntaho cyahera. Ntawe cyahera? Ntibishoboka. Hanyuma Rukamata, ndabona hari igiti kimeze nk'umuheto kizinze kigoronzoye aho ngaho. Rukamata, icyo cyo nacyo gifite umumaro? Gifite umumaro ahangaha. Icyo nacyo gifite umumaro? Gifite umumaro ahangaha. Rukamata, hari ubwo bambwiye ngo hano ngo niyo mushaka ngo mwarara mukinguye, ngo inzu zose ngo ntagire umuntu winjiramo cyangwa ntagire ikibi kibinjirira. Koko nibyo? Ubu mwarara mwinjiye n'abasambo bateye muri iyi minsi? Nta musambo ugomba kwinjira ahangaha kwa Rukamata, ntawe, ntawe, ntawe. Rukamata. Ndakumva. Nujya kunsezerera ntusubiremo ibyo bintu. Eh. Ibintu numvise uri kuvugira kuri urwo ruyuzi binteye ubwoba, kandi nakubwiye ngo hanyuma Rukamata. Mwana wanjye, ko mbona ufite amahirwe, uhaguha akababisha ukazaza kunshimira, urabona ibyo utunze byiyongeye ku byo usa ufite sha. Umpaye akababi? Ndaguha akababisha, wansuye nanjye ndaguha ku mahirwe sha. Rukamata, reka tuze kuvugana wenda nijya gutaha. Sogokuru, papa yamaze kuvuga ngo baguhe amahirwe. Ubundi amahirwe ni uyu mututu. Uwo kuba yamaze kukwemerera ko tuguha uyu mututu, ubundi mu Kinyarwanda bawita umweru. Umweru werera, ubwo tuba tugutereye inzuzi, ibintu byawe byaboshywe, byaziritswe, tukabizingura bikakwerera. Ni ukuvuga ngo ufite n'umukobwa yarabuze urushako, tukarindira dufata umuti k'uyu mututu, iminota 2 aba abonye umugabo kandi ashaka. Nakugereye kuri wa muganga wumvise ariko ukabura uko umugeraho, nakugereye kuri wa muvuzi gakondo wumvise ariko ukabura ukuntu umugeraho. Uyu munsi nakugereyeyo, nkubereye imboni. Ni Rukamata ureba imbere ya kamera, niwe n'umuhungu we bahawe umurage, bamaze imyaka itari mikeya bafasha abantu. Ese wowe ntiwashatse kujyaho ukabura? Ariko uyu munsi nkugize ngo nkumare amashirakinyoma. Ndabyiboneye, bajyaga bavuga ngo bagira igicumbi, igicumbi ngicyo. Ngiye kukwereka, nkweretse aho bazingurira abakobwa muri rwa ruyuzi rwarandaranze inzu yose. Ibintu ntabwo ari ibintu by'umuntu yatekereza ngo apfe kubikora. Ndashaka kukubwira ngo ese wowe aka kanya ni warifuje kujyayo ariko ukaba utaramenya amakuru nyiri? Dogita, mwiriwe neza? Mwiriwe, mwiriwe. Yego. Urambabarira mbere na mbere, ntabwo naguteguje kuko naje mfite amatsiko menshi cyane. Nitwa Irambona na Keriti, ndi umunyamakuru. Nagomeje kumva abantu benshi bakuvuga, ariko ngira amatsiko akomeye cyane, ndavuga nti nzashirwa ngeze hano. Rero ndagutunguye, nubwo ngeze ku marembo nkahasanga abasore b'inkorokoro bari bankubise, ariko babonye nanjye ndi umugabo w'icyubahiro banyubahamo. Rero nkugezeho, bampaye karibu, baravuga ati: "We ntabwo wagirira nabi muganga, kandi muganga afite imbaraga ziruta izawe." N'ubu ngubu ndi gutitira hano ndi, ariko ubwo mpaye karibu reka tuganire nanone. Wiriwe, muganga? Mwiriwe, mwiriwe, mwiriwe. Yego. Kamera, muzukuru wanjye. Yego. Njyewe rero ntabwo nje kwivuza, ahubwo nje kumenya koko ibintu ukora kugira ngo menye niba ari iby'ukuri. None se dogita? Ndakumva. Mwiriwe gute hano iwanyu? Nanyuze mu nzira zitandukanye, mvuye kure, byangoye. Ninkubwira ngo byangoye, byangoye cyane. Ninkubwira ngo byangoye byumve, nawe urabibona ntabwo byoroshye. Ariko muri aka kanya ndavuga ngo ngeze hano nta gisitaza nagize, ariko ikiruta byose nuko nkubonye. Nari mfite amatsiko menshi nk'uko hari abandi benshi bafite amatsiko yo kukubona, ariko ngusanze wicaye hano ahantu hatandukanye. Ndi kuhabona ibintu bitandukanye, ndetse ndi kuhabona amasaka, niba ari amasaka ntabwo mbizi. Ndi kuhabona utuntu tugeretse n'utundi, na hariya nanyuze hariya naho nahabonye ibindi. Ni ukuvuga ngo ibintu byose biri hano byanyobeye. Hanyuma se muganga, bariya bo baba bafashe urugi kuriya, ni wowe wabategetse ko cyangwa nibyo byabategetse ko abakurambere babategetse ko? Abakurambere baba babategetse ko. Hanyuma mpa karibu imbere ya kamera niba ntacyo bigutwaye, nanjye numve nisagaguye ku buryo ngize n'icyo mba abaturage bankurikirana bakamenya. Nta kibazo, byahagaragara tuvugane. Ngoho ntaragira ibindi bindi nkubaza, banza usuhuza abaturage bagukurikiye kuri iyi kamera. Abantu bafite ibibazo byinshi bitandukanye, bafite ibibazo byinshi bitandukanye. Hari abantu benshi bari bukubone kuko hano urabona ko mfite kamera. Njyewe nakubwiye ngo nitwa Irambona na Kereti. Suhuza abantu, nurangiza ubabwire n'amazina yawe. Nabasuhuje mwese, mwaramutse, mwiriweho sha. Suhuza n'abari hirya bazakumva, bari hanze no mu bihugu byo hanze bitari hatari hano mu Rwanda. Bose nabasuhuje. Ngo babwire n'amazina yawe. Amazina yanjye banyita nani? Rukamata. Rukamata? Yego, Rukamata, Rukamata byananiranye. Rukamata, Rukamata ibyananiranye. Ibyahishwe byose nkabikamata, byose nkabikwereka. Urakoze cyane. Yego. Hanyuma Rukamata, reka ntarakubaza, abantu mukurikiranye iyi channel tugenda tubashakira ibintu byatugirira umumaro, byabagirira umumaro hirya no hino. Reka abantu mwese mugiye gukora subscribe manze mbashimire. Rero natembereye, nageze mu murenge wa Mushikiri. Hano ni muri Kirehe, wambutse igishanga, abantu bazi Kirehe, uragenda wanyura ahantu bita Nyakarambi, ukambuka hakurya, wagera ahantu bita Kibaya, ukagenda wazagerayo. Ni ukuvuga ngo nageze hano bingoye, nakoresheje essence nyinshi, ariko ndavuga nti reka nze ndebe koko uyu muntu niba koko ahari cyangwa se niba aba hanze, kuko kenshi mbona akoresha ari nimero yo hanze. Ariko ngeze hano ndahamusanze, nsanze hari byinshi mbonye, ndaza kubibereka. Hanyuma nawe aranyakiriye, navuga ngo ni umuntu mwiza. Hanyuma muraza gukomeza kubana natwe, ariko wumve ngo uko naje kumenya buri kimwe cyose uyu muganga akora, nawe uze kukimenya, kandi nugira umugisha uzahura nawe agufashe, kuko abantu turaremerewe kandi dufite ibibazo bitandukanye. Hanyuma Rukamata. Ndakumva. Hano imbere yawe ndi kuhabona. Ndi kuhabona ibintu biteye ubwoba, ariko ntabwo ngewe nabasha kubyegera. Wowe wabasha kubyegera kugira ngo nkubaze, ukaba wakozaho ibiganza, cyangwa nawe urabitinya? N'ibyanjye ntabwo mbitinya, n'ibyanjye birasaje. Ntabwo bitinya? Ntabwo mbitinya, n'ibyanjye nibyo nkoresha. Ntabwo bitinya? Ntabwo mbitinya. Rukamata. Mwenda kumva. Mbere yo kugira ngo nkubaze, ntabwo undi muntu utari wowe yabasha kubyegera nawe, cyangwa ni ibyawe gusa? Ibishoboka ntabwo wabyegera, nta burenganzira bwabyo bifiteho, ntabwo wabikora. Hanyuma Rukamata. Ntabwo wabikora keretse umuhungu wanjye nabirazo. Uyu muhungu wawe niwe watoje nawe? Niwe natoje, nawe nabiraze. Niwe wabiraze? Niwe nabiraze, nta bundi muntu ushobora kubyegera cyangwa abikoreho. Ubu we yabikoraho Nta bikemera? kibazo kiriho rwose, kwaca kwenda rya mukasasha. Nakoreho turore. Koraho sha, kozaho ujye hembe rya mukasasha, rukangura rukangura byananiranye. Rukamata. Agufatira Rukamata, buretse gatoya, buretse ngende, buretse ko ndi kubona muri gutangira mureke muraza gukamata ibyo mukabata nagiye, ko ndi kubona mutangiye gucana imiriro. None iyi miriro igomba kwaka sha. Amahembe aba uba ugiye kohereza. Waravuze. Ntakubwira, ndagusobanurira. Amahembe uba ugiye gutuma, ugatuma ahantu hose, haba no hanze y'igihugu, ukabyohereza, ukabituma, ugashika ibyo waba bararoze umuntu, hanyuma ugahita ubibona. N'uwagiriye nabi umuntu uhita umurebera muri uyu muriro. Urabona uyu muriro ntabwo wotsa, urabona ko utotsa. Uyu muriro ni uw'amagini, ni amahembe, iri ni ihembe rivura. Mwere gufatira sha. Hari ibintu muvuze numva binteye ubwoba. Ntabwo urazima se? Oya, ntabwo uzima. Utegetse kuzima rwazima. Barawutegetse muzehe, umuriro urazima. Hanyuma Rukamata. Yenda kumva. Buriya ngewe hari ikintu ngifitiye amatsiko hano. Iyo muvura, muravura ku buryo ki umuntu ashobora kuba yarivuje wenda nk'indwara zananiranye, wowe ukaza ukamurebera kandi udafite ibyuma by'abazungu ngo umureberemo? Ndakureba rwose nkakubwira nti ndakuvura ngo ukize, koko nta burwayi na bumwe bunanira, na bumwe bubaho. Rukamata. Ndakumva. Ndashaka kugira ngo tuganire, umbwirize, kuko nakoresheje urugendo rukomeye cyane kugira ngo nkugereho, ariko umbwire bari abahungu bawe na ziriya mbwa nabonye, ziriya mbwa zimoka kuriya nasanze hanze, muzishomeke. Ntabwo ndongera kugenda zihari kuriya, kuko nagize ubwoba. Rega buriya ujye ubwira abantu ubwo uri umuganga, hari abantu baza kwivuza bafite intege nke. Abahungu bawe rwose kugira ngo bakugereho bibanza kugorana cyane. Hanyuma Rukamata. Ndakumva. Umuriro ujya uwutegeka ukazima, wakongera ukawutegeka ukaka? Ndawutegeka. Hanyuma Rukamata. Ndakumva. Uyu muhungu wawe, ndabona we aracyarimo mutoya, afite nk'imyaka nka 40, ariko uyu nguyu we kuvura ni we wabimwigishe? Ese wowe kuvura ubundi wabikuye hehe? Mbere yo kugira ngo mbaze uyu nguyu, wowe kuvura wabikuye he? Ibi ndabisigiye n'abasogokuru n'abasogokuruza, byaturutse n'igisekuru cyawe. Ni umurage wa Ni basogokuru? umurage w'abasogokuru n'abasogokuruza. Hanyuma Rukamata. Data yaje kubinsigira, data umbyara. Iso ukubyara? Umubyara. Ubu uyu munsi wa none ntabwo akiriho? Nanjye ntabwo ukiriho. Hanyuma Rukamata. Nanjye urabona ndakuze, ndi kugenda, nanjye ngomba kubisigira umuhungu wanjye. Rukamata. Nawe nabiraze nguyu. Iyi nzu turimo yanteye ubwoba. Yo, Ninjiye hariya nagezemo mbona hari uruyuzi rwameze rurazamuka, mugwinjiza muri plafond, murarumanura murugeza hirya, rongera rurakubanuka. Ese Rukamata, ruriya ni uruyuzi cyangwa ni ibindi bindi? None sha, hariya harimo amadagara menshi cyane, harimo n'ibyo nkukoreraho byinshi cyane. Nanjye unkoreraho? Nagukoreraho rwose. Ufite Rukamata, ufite ikibazo runaka cyakunaniye, nanjye nagukorera kuri uriya Oya, nari ruzi. ngize ngo nkoreraho mu bundi buryo, ariko Rukamata rwose nta kibazo njye mfite, naje kugira ngo nkurebeho.